natwe twicaye ahangaha tugeze mu mwanya udasanzwe, umwanya kizagusengerwa. Nzi neza ko mwese mukurikiye umwanya wo kwizihiza Noheli, twishimira ivuka rya Yesu. N'ubundi turi kumwe n'abakozi b'Imana, Revera Pastor Nambabazi Sirasi, nanjye Oresi ndahari. Twabategura igitaramo cya Noheli. Turi kumwe n'abantu batandukanye, naribonye mushumba atandukanye, naribonye mu ijambo ry'Imana. Hari ibintu Imana byinshi Imana igiye gukoresha by'ibitangaza. Turi kumwe n'umuhanuzi Sirasi, nanjye kandi murabizi ko Imana igiye dukora ku maso tukareba. Uyu munsi rero ntibisanzwe kuko dutaramye kuri iyi Noheli. Mushumba mfite amatsiko, byari ngombwa ko Yesu atuvukira, byari ngombwa ese uyu munsi unamufite amatsiko, uyu munsi nawo n'uwo munsi Yesu yaba yaravutseho. Mbese mfite amatsiko nubwo tugiye gusenga, ndagira ngo uze kuza kuducira mu nkirabwenge, tunyure muri makeya, tubwire amateka. Byari ngombwa, byari bikenewe ko Yesu avuka, batubwira ko yavukiye mu muvure w'inka, batubwira ko yavutse ku munsi w'amabarura. Mbese hari ibintu byinshi mfite amatsiko muri iki gitaramo. Nawe unkurikiye, ubwo ndimo ndabariza nshuti zagusengerwa, ngira ngo umbwire umushumba kugira ngo ategure aze kutumara amatsiko dutarama duhembuka, kubera ko byamera kose Yesu agomba kuvukira umutima wawe. Reka dutange dusenga Imana, hanyuma nakire Revera Pastor Nambabazi atugezeho ijambo ry'Imana. Mana, mu izina rya Kristo wa Nazareti, uri Imana y'ububasha, uri Imana ikomeye, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubutware, uri Imana yo kwizerwa, uri so mwami wacu Yesu Kristo. Turagushimye ko uri kumwe natwe. Tugushimiye umugambi wawe mwiza, tugushimiye imbaraga zawe zikomeye, tugushimiye uburyo watwimanye, tugushimiye uburyo mwami wemeye kwitanga ku bwacu ugahindura umuntu wari Imana. Tugushimiye imbaraga zawe zikomeye. Uyu mwanya twinjiye mu mwanya udasanzwe w'iki gitaramo kugira ngo udushigikire buri muntu wese uzakurikirana iki gitaramo ahemburwe nacyo. Umuntu wese kugikurikira acyumve kandi umutima uhembuke. Mbaraga z'Imana zimushyigikire, ubwiza bw'Imana bumugote, mavuta y'Imana mube hafi. Tuguhaye ikaze ngo Uwiteka ubane natwe kuva dutangiye kugeza dushoje, mu izina rya Kristo wa Nazareti. Amen. Mushumba nguhaye ikaze. Murakoze cyane, turabashuje bene data nkuko yavuze, abo dukunda batuye ku migabane inyuranye, abatuye i Burayi, Amerika, Aziya, Afurika y'Epfo, no bari guhamagara Namibia, Zambia, Mozambique, ngira ngo ibihugu byinshi. Hano muri Togo wampamagaye, no muri Ghana avuga ngo barakurikirana gusengerwa. Ndabwira nti kuhaje, kandi n'abantu beza cyane. Abari muri Denmark, hari n'abandi benshi bari muri Sweden, n'abayorhani nawe bajya gusuhuza. Mbere yuko utangira ikiganiro, dufite abantu benshi badukunda cyane. Twavuga mu izina benshi babyumva, bitwa ba Donat, twavuga muri Belgique. Hari n'undi witwa Perpeti nawe uri mu kindi gihugu, nawe ndamushuhuje. Noheli nziza rwose. Kandi agiye Noheli nziza, n'abandi bari muri Canada, Noheli nziza. Ba Alphonsine Noheli nziza bari za Omani, n'abandi kuko na Omani barahamagara. Na Omani basigaye bahamagara, n'abandi bari ba Marine, namwe turabashuje muri Kuwait, muri South Africa, ngaho karibu nawe za Jeanette na ba Louise na Ange, nabo Noheli nziza. Tuje neza mwese rero abantu badukurikiye, abakunda gusengerwa, abari mu Rwanda, namwe turabashuje utazo mu Rwanda, tuzi ko mudukunda. Abari mu nkambi zitandukanye baradukurikirana nabo, kandi benshi bifuza. Turabashimira rero tukuriye bo mudukurikirana. Imana bamugisha. Rero mukozi w'Imana, ndumva ku magambo tuganire meza y'ubwenge. Burya Noheli ubwabyo ntabwo tuza kujya mu magambo ngo Noheli bivuga iki, bisobanuye twivugira ivuka rya Yesu. Ivuka rya Yesu rero byari bikwiriye kavuka. Ariyo mpamvu uri busome rya jambo nakubwiye, wahita ubabwira ukarisoma. Turarisoma Luka ibice 2, yego, ku murongo wa 14. Niho dukuri igisubizo cya mbere. Haranditse ngo mu ijuru icyubahiro kibe icy'Imana, no mu isi amahoro abe mu bo yishimira. Amen. No kuvuga ngo aya magambo tubonye bwa mbere na mbere arasubiza ikibazo cya mbere. No kuvuga ngo ese ku cyagishubije abango mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana.
ni indirimbo itaririmbwa n'abahanzi, ni indirimbo itaririmbwa n'abayirepese, ni indirimbo yaririmbwa n'abamarayika. Amen. Bamanutse bavuga ngo mu ijuru icyubahiro kibe icy'Imana, amahoro abe mu isi kubo yishimira, kuba yishimira. Hari abitishimira bose mushomba ngo mwibire icyubahiro kibe cy'Imana. Uravuze ngo ni indirimbo itaririmbwe n'abahanzi, nta muhanzi nta no kutuzi ukuntu yarepese. Marayika ngo Yesu akivuka baramanuka, ni indirimbo mviswe n'abashumba. Kuko ibi byo tugiye kuvuga ndabibabwira nk'umuntu wageze muri Israel rwose, ndazi wabo wa Mariya, ndahasobanukiwe. Bikira Mariya ndahasobanukiye, abagaturika tango Bikira Mariya afite umubyeyi Mariya, abandi afite umwari Mariya, ndabisobanukiwe. Ukagenda ukahava, ukagenda ukajya za Libani, afite Lebanoni, umunsi wa none ruguru ahari hatuye Elizabeth, naho narahageze utango ni mu Rukiga, naho ndahava. Ndetse ngera naho biti Betelehemu aho yavukiye, kuko aho yavukiye ni aho biti Betelehemu ariho hari mu cyanya cya Dawidi, yavukiye hariya n'abandi. Ariko by'ukuri abashumba bo ntabwo bari Betelehemu, bari ku musozi witwa Betsawu. Ni umusozi ufite amateka y'uburyo butatu. Umwe asanga ni umusozi w'imitsima kubera bayihaririye, abandi ni umusozi w'abashumba bagorobereza, kuko niho marayika yahamagaye abashumba ababwira ngo mugende murebe uruhinja Betelehemu. Hanyuma hakaba n'umusozi witwa w'amaraso kubera ko abaromani bahatsindiwe. Uwo musozi rero wa Betsawu tugiye kuvuga uri inyuma ho gato utaragera i Betelehemu, cyane ko uyu munsi yo Betelehemu ni muri Palestina. Noneho tuhageze rero nuvuga ngo uwo musozi bavuga ngo ni Betsawu, babyita ni Betsawu, abandi ngo ni ko babishaka ariko babivuga, ariko ndavuga nko mu Kiyuda ko bisobanura. No kuvuga ngo Betsawu ni umusozi muto cyane uri mugufi, ariko uri hakurya uturutse muri Israel ujyayo, usa nk'uri inyuma ya Betelehemu. Ni nk'uko umuntu yava hadutuye ku bahazi akaba yajya nka Kicukiro hirya. Noneho no kuvuga ngo aho Betsawu ni umusozi wabayeho ibintu bikomeye ngiye kukubwira. Bivuge. Icya mbere gihari ni umusozi Bowazi yabaniyeho na Rusi. Kandi muzi ko Bowazi na Rusi ariho havutse Obedi. Obedi abyara Yesaya abyara Dawidi. Ukomereza aho ngaho, umusozi ukomeye aho hantu rero kumva. Noneho ni naho basanze Dawidi aragiye intama. Amen. Bajya kumukura aho hantu. Ari mpamvu yitwa ngo ni umusozi w'abashumba bagorobereza. Niho baje kumukura ko ni hakurya y'umusozi gatoya. Ni nk'uko ubundi wava hano naho ukabisobanure ugasubira n'inyuma gatoya. Icya gatatu kiriho mvuga ko icya mbere ni muri hari n'ubuvumo twanabugezemo ndanabureba. Noneho n'abashumba nabo marayika babwira ngo mujye Betelehemu umukiza yavutse, nabo bari kuri Betsawu, niho bari baraje n'intama zabo. Urumva ni umusozi w'imbaraga nawe ubonye ndanawukunda cyane. Rero kuvuga ngo Kristo Noheli yari ngombwa. Icya mbere ubusobanuro bwa Noheli bavuga kwinshi mu ndimi, ariko tubyihorere. Hari impamvu navuze ngo byambaye kubaho duhereye mu itangira igice cyagira ngo cya gihe cyose ngira ngo ibice biri ngaho ngaho. Iyo ugenda usoma itangira ugenda uzamuka uzageraho ubwo Adamu na Eva bamara gukora icyaha. Ndumva twahabona aho twarimo turwasome barihangana baze kureba ngo amaze gukora icyaha Imana iravuga ngo wa mugore we uzabyara urushye, uzabyara ubabaye. Yabisobanura nawe wa mugabo uzana isi kuvumwa, uzajya umutima uzicyuye. Imana ivuga ijambo rikomeye ngo nzashyira urwango hagati yawe y'urubyaro rw'uyu mugore n'urubyaro rw'inzoka. havugaho ko hazavuka Kristo ngo niho uzamukandagira umutwe akawujanjagura. Imana ivuga ibya mbere ikagira n'iby'iherezo. Nagize kubabwira mu kiganiro cy'ubushize ngo ibyo turimo si ibyo yavuze none, ahubwo ni ibyo yavuze kera. Niyo mpamvu utarwanya ibyavuzwe udahari. Ntabwo warwanya ibyo ndimo byaravuzwe udahari, byaravuzwe ntari. Iryo nibanga rihishwe abatarize, ntago barimenye. Habashobora kurwanya ibintu bira kuko ibintu uvuze mushumba ndatangaye cyane. Nta warwanya ibyavuzwe badahari kandi batanabizi, kubera ko uwitwa Herode tutatwirukanga babashumba bagiye kureba Yesu bakaba Herode.
ngo arabatuma ngo mugere mu ndebe ariko ari imitwe ariko kubera ko Imana yari yarabikoze kuva kera inyenyeri sinazima inyenyeri yahise yahise bihora ryabayo yarazimye kugira ngo batamenye erega nta muntu n'umwe umuntu wese ugushakira inabi inyenyeri imurikira ahari ntazahabona irazima ariko abazana ineza izajya ibereka aho duherereye izajya ibereka ahantu duherereye ariko soko inyenyeri yarazimye cyane oya binjiye kwa Herode irazima irigendera bavuyeyo iraboneka bageze bagiye kuvuga ngo yawe ngo bagaruka agiye kugaruka ngo babwira muzi ngo ntimusubireyo baciye inzira ategereza araheba niyo mpamvu ngo bahere ku mwana muto agera ku myaka 2 nta makuru bari gushakisha no kuvuga rero ngo ari umugambi w'Imana nubwo turimo tuvuga kuri Noheli abafashiye gusenga nta muntu warwanya ibya none kuko bivugwa ntiyarahari Imana ishimwe nta muntu warwanya ibihari ubungubu ibihari ibyo ugezeho ibyo ukandagiye kuko bivugwa yarahari nta nazi n'imbaraga zatwe ibyo bikorwa ni nayo mpamvu batari kurwanya uruhinja nawaza niyo mpamvu nawe batagushobora nanjye ntibashobora barwana basakuza bavuga ntibishobora gukunda kuko ibyo bareba barabona ari ibintu bishyashya ni ibintu bishyashya kumbi si bishya ahubwo byavuzwe n'Imana kera byavuzwe haleluya nitabasha kubera byavuzwe kera iramubwira ati mva wowe Satani wowe uzarya umukungugu uzakurinda nzashyura urwango hagati y'urubyaro rwawe n'uyu mugore ruzakumena agahanga nawe uzarya agatsinsi nuvuga ngo nta mutwe n'agatsinsi twebwe duhabwa ubutware bwo kumena agahanga sikoropi n'inzoga tugakandagirana uzi ko no kuri Noheli mpanuye aho guhanura huba ibyo ukora business yawe urubyaro rwawe urugo rwawe ubuzima bwawe uhagaze nahuri nta wabishobora kubirwanya kuko byavuzwe kera byavuzwe kera yegura aho wicaye byavuzwe umwanya wicayemo byavuzwe kera abana yaguha yabikubwiye kera inzu yaguha yabiteguye kera none umuntu arashaka kuza kubirwanya kandi byateguriwe yego ubundi abantu bareba abantu ariko ushuti zagusenga rwa Noheli nziza amushwe Imana igumugize ndafashijwe pe oya ntabikunda iki gihe turimo igihe gikomeye namaze kumenya ibanga rikomeye ubundi turiho kubw'imbaraga twicara kubw'imbaraga turyamye kubw'imbaraga twambara kubw'imbaraga tuba tugiye kuri uyu munsi ni kubw'imbaraga rero Yesu ubwaza kutuvukira n'ibanga rikomeye ryahishwe abanyabwenge ariko nubwo turi muri Noheli yagigera kuri wa mwana w'umuheti bari barataye ngo se muheti nibyo arabisobanura aramubwira ngo baho Imana yigendera oya bari baramutaye ku nzira iramubwira ngo baho nta nutwaye bamusegeye yaramubwiye ngo baho rega nta n'igikoma imubwira ngo baho banamucaga ngo baho abaho we nta gikoma nta fu ntaranje nta gikoma hariho n'iki rega neze kera 16 ndahabona ngo ntago banamugenye ariko bamujyana kandi baramutaye nasi baragutaye barakugenda ariko yavuze ngo igira gute baho ntiyasiga umurera ntiyasiga uruhinja nani gikoma muziye nta nutwahe nta ni imbwa yaza guhonahona agasanga hari ijambo baho umubukaruma ikabatire mu rumi ariko agomba kuba nabwiye kuva cyagiye kera ngo tuzahora twumva induru z'abantu ariko amaboko yabo ntazatugera kuko tubitse ijambo rivuga ngo gira gute baho ariko uzi ko iri jambo nari maze iminsi numva nshaka uzarisubiremo tuzahora twumva induru z'abantu zirahari zisakuza narenzeho ariko amaboko yabo ntabwo azatugera ashoboka amatwi yone uburenganzira ariko amaboko yabo n'akanwa bavuga ariko amaboko kuko rega mu bintu biriho mushumba nawe yararise kuko aba banyabwenge cyangwa bagiye kureba Yesu binjiye kwa Herode yabazanye hinduru agati munshakire umuntu witwa Yesu munshakire muze mu mwampa makuru ni muyampa ndamwica
ko namaze kumenya amakuru. Ariko ntiyavuze kamwica. Ntiyabivuze, ariko nicyo cyiciro arimo kuko ntabwo aragiye kumureba gusa ngo amurebe gusa musuhuze. Nta n'ikintu ari kumushyira. Urabona kudusobanurira. Hari yageze aho ngo mushake n'umwana w'umuhungu. Ubwo bwa mbere twihuse rero aravuga ngo hagati, ariko kugira ngo bakurikiye gusenga rwa mudukunda. Nagira ngo kuri uyu munsi wa Noheli Imana igushyigikire. Ikubwire ngo ibyo urimo barabibona nk'ibintu biri update, ariko ni ibyavuzwe kera. Byavuzwe kera. Ibintu byavuzwe udahari ntabwo wabishobora. Iravuga ngo hagati yawe n'urubyaro rwawe wa mugore n'urwungu nzashyiramo urwango kugera ubwo bazagukandagira umutwe. Ngibwira ko ukandagira umutwe n'ufite ububasha kuruta urya gatsinsino. Urya gatsinsino nta nicyo azageraho. Kandi ariho kamukandagira. Niko kamukandagira. Imana ifite bari mu gihe cyo kurya gatsinsino kazaba kakandagira. Agatsitsino kazakandagira umutwe umenagurika kazaza. Niyo mpamvu dayimoni ahaguruka tukamudira. Twe ntidukoresha inkweto ngo dayimoni turakwiruka izina rya Yesu. Nta kintu tuzatwebwe tukakubita ingegeri igaca ndikanyita iryo zina barabyubiza nubwo ntarisubiramo. Ubundi dayimoni ntahataniye n'abandi bose bameze bazerera. Ubuse n'ibire ntavuze ngo arazerera. Ingegera zirazerera nyine. Nubundi dayimoni irigwizerera ishaka imeze nk'intare ishaka n'abacoshomera ariko rero hagati tagira byavuzwe kera akantu tukavaneyo neza twitonze. Turaza kuhajya twavaneyo twitonze. Nzashyira urwango hagati yawe n'urwabw'inzoka ruzakumena umutwe nawe uzabarya agatsitsino. Urumva agatsitsino yakariye niko kamumena. Biravuze ngo dufite ubutware n'ububasha bwo kubona yasamye tugakamena umutwe. Kandi igihe cyose Laurent Faye uri muri position yo kumena umutwe, Imana itishyigikira. Ububasha turabufite. Oya nabyumvise, nongeye kubyumva dufite ububasha. Mu gihe cyose uri muri position yo kumena agahanga inzoka wazamiye akagurungura ibati, Imana itigashigikira. Ishyigikira ukuguru kari muri position. Rega n'ubundi kuba kari muri position kuba gukanda bakabona gusubwira uvuze iby'akaguru ese n'ibikunda byinshi. Yashyigikiye na Yesu bagiye gukandagira kuri Yorodani. Ni Satani wagiye byose. Reka ubundi twavuze ku zindi cano hari buvuga aha ngaha. Ubundi ujya umugisha w'umurokore uba ahantu hatatu, ariko ntabwo ndibasubire mu munsi wa none. Kereka ni munsi mwampaye Noheli nzababwira. Ubundi ahantu hatatu reka mababwire. Hambere ni ku kirenge. Aho muzakandagira hazaba ahandi. Rero niba udakandagira ukandagire muri ofisi, ukandagire mu bukwe, ukandagire mu ishuri, giraho ukandagira ntuzarenganye kitagwa ukandagira. Na wasada umugisha w'umurokoro mu biganza. Cyambe nakaguru icyakabi ni ibiganza. Ibyo muzakora byose nzabiha umugisha. Ni mu maso. Iramubwira ngo urambura amaso urebe. Ngo igihugu ndakiguhaye. Kuko mu bintu Imana ikora twabikuye abo twaganira gushize muri rubuga hari buze kuvuga idukuraho ibihu. Iravuga ngo Imana ntiyakugeza aho utageze amaso. Ntabwo bishoboka bundi. Ntabwo bijya bishoboka. Ugeze amaso. Uko ugeze amaso aha amaso agera ni naho Imana ikora ibyo bintu. Niba utekereza ko uzacuruza miliyoni imwe niyizaba kuko ijana ntiwazishobora. Ni byiza ko umurokore agira vision ndende. Amen. Abatwinga dusengera buri munsi ngo ntibasubizwa bireba hafi nibarenza amaso kuri. Nigeze maze umuntu ambwa ati mfite icyifuzo cy'akazi. Ndamugana uragifite ati ndabwo uyu munsi Imana igwa amafaranga wakora iki? Ngo najya kubisengera Imana ikangura icyo kuba. Ndabwo Imana yaragowe. Wakagombye kuba warapanze umushinga unuka ikibazo cy'amafaranga ariko ufite umushinga. Naho rero ntabwo Imana ni kuri amaso ntiyakugeza amaso atagera kuko ntubuhabona. Niba ushaka inzu y'icyumba kimwe na salo irakiguha kuko nicyo wumva uzakora kuko ntayerekwa ari ufite hafi aho. Kandi Imana ntishaka kubyiga umuntu. Imana ishaka ariho byiteke. Iramubwira ngo nza kuko n'ikindi kiriho Imana ijya gucungura umuntu yarabitekereje.
ubundi ni ibi turimo duheraho irishekera irangije imaze kumuvuma gutyo Satani agiye nubwo kivuze ko izashyira urwango urwango byasobanuraga Yesu Kristo urwango yuko ari uzamena agahanga Satani akakarangiza burundu noneho natwe tugahabwa imbaraga zivuye muri Kristo zo gufata ibitekerezwa bita hasi mpaka tukarwana n'imyuka mibi duciye muri rya zina ryamenye agahanga ubundi turwana n'umurambo w'inzoka ko Satani n'umurambo w'inzoka Imana Yesu yamaze kumena agahanga Yesu yamenye agahanga yamwambuye ibintu yaramukubise mu kirere amanura amugusha ku isara murwanya ajya mu kuzima amusangayo amwambura urufunguzo urupfu n'ikuzimu ahita azizamura ati dore nahawe ubutwari ijuru no mwisi none ubwo umujumbari genda uvuze ngo turwana n'umurambo w'inzoka none sigira uti nuvuga ngo ariko hari igihe umuntu abantu bafite ibibazo mwihangane bakurikiye gusenga rwa nimugire ikibazo twamaze kumenya yuko inzoka umutwe bawumenye ushobora gusanga iri mu kuzunguza umurizo umutwe bawumenye ukagira ngo ni nzima ariko iba yapfuye n'ubundi n'umurizo wakanga nimukagwe n'umurizo wa Satani ahubwo Imana y'ubwayo itanze ububasha bwo kumena umutwe Satani byararangiye turarwana n'umurizo wo umutwe wamaze kujanjagura kandi cyameze umwacyo gisigaye ubundi abantu benshi uzarebe umuntu ushobora kugenda ukarambika inzoka gutya mu nzira yapfuye abantu bose bakiruka kandi ntinyeganyega nabwiye abantu twaganira gushize nababwira ntimva ntimugire ubwoba uruganda rukora ibigeragezo Imana yararufunze batuvuze ngo ikiraganye uruganda rukora ibigeragezo Imana yarufunze gute nta kigeragezo gishyashya cyaduka ni ibisanzwe ni ibitutsi ni inzara ni ubukene ni ukwirukanwa ni ukutabyara ni mumubwira ibishyashya ibyorezo ni ibisanzwe haba ni za macinya haza na zaki n'izi za corona ntabwo ari gitanga nta kigeragezo gishya kikibaho ni bya bindi turwana nabyo ukibaza ngo ibyo wanesheje uyu munsi bikunesha gute umurambo w'inzoka ni umurizo ukizunguza gutya kandi wakwizunguza wakiruka ariko umutwe ntuheguka urahari wegutse twaba tugihumeka ushimwe Yesu haleluya Yesu ashimwe arangije kuvuga iryo jambo ngo nibwo Imana yafashe ngo ibadodera imyenda mu ruhu ibadodera mu ruhu oya yabibadodeye nyuma oya nyine imaze kuvuga ibyo ngo ugiye kubakura mwe kucyo waruvuze ngo oya mangira ngo nsobanukirwe oya watavuga iki naringarutse inyuma kuri bya bindi bya Adamu na Eva Imana ije kubareba bagahunga saho twavuga se n'ubundi yari imaze kuvuma inzoka imaze no kubabwira uko inzoka itigenda kuko bari bakozwe n'isoni Imana ibashakira umwenda ibyo nabyo bisobanura urupfu rwa Yesu erega ntabwo Yesu yapfuye kuri ya tariki muzi Imana yamwishe kera kuko yari yamuteguriye kuzaturengera anavuka kera kuko burya Imana ntabwo igikora irakuzi mwitangira irakuzi hagati irakuzi no hafi mu nzira zose ngo ihita ifata igisiba ubundi bavuga ko ngo icyo uruhu yabakore n'imyenda yarukuye nuko hari igisimba cyapfuye tutazi ariko bisobanura ngo ni Kristo turamwambaye bisobanura ngo urupfu azadupfa Imana ishimwe urumva ko Imana yise bitegura turazamuka kwiza mwaka w'150 umuhanuzi witwa Mose ubwo yari mu butayu aravuga ati muranduhiriza iki ati mu gihe kizaza Imana izahagurutsa umuhanuzi umeze nkanjye mu gihe kizaza izahagurutsa umuhanuzi we noneho mbere ubundi bwa mbere tumubonye nk'umuco wamubonye nk'umuhanuzi turihuta cyane n'ibyakozwe byose ntabwo turi butindeho twanabisobanura burya avuga ko n'uriya muntu wasanze ntuze wasanze ya nkingi yabayoberaga y'igicu burya yari Yesu Kristo burya ya manu baryaga ni Yesu Kristo y'amazi yo mu rutare ni Yesu Kristo barimo bagenda muri Yesu ariko atarahishura bamenya amakuru hari umuntu kubona yambaye ubuturishitse ku kibuno ubirenge bitaho ngaho ngo bafata manu banywa amazi n'imara n'ibiki byose n'ikirito na ya ntama bariye nijoro ni Yesu na ya maraso basizo ni Yesu
n'uwaruba mu cyagicumuye ni Yesu akurikiranye gusenga kwa ahubwo maze kumenya amakuru na ya nkoni burujya n'ubwo yafite na Mose ariko yagaragaza Yesu ngo Yesu yabirangije kera we ibintu yakoraga niko mbwira yatarahishurwa nkuko nawe uyu munsi ukuri siko wari uri mu myaka 20 n'ubu harahandi uhishiwe n'ubu harahandi utari wagera aho ngaho uhishiwe nawe ntiwazi na Satani ntabwo ahazi niyo mpamvu Satani burya ameze nka wa mugani w'Abanyarwanda ngacungira ku munwa nk'ubwanga ubundi usubanga tudasohotse umuntu Satani acungira kutwabonye hafi umugambi w'Imana wo ntazawushobora ntago azawushobora kuko yatumenye kera Noheli nziza timo turavuga kuri Noheli kibyoshye ya manu cyagicu na yanzoka yamanitse mu butayu bwa yariwe ni murebe uyireba wese aragira gute arakira yariwe burya na manu yariwe ariko shimwe namaze kwitari yariwe himbazwa ibintu byose byari Yesu ko byari babizi neza umenye neza ko byagezaho mu bice 20 na ntuze na ngira ngo tuma tuzamuka mu bice 24 hafi aho ngaho n'uwitwa Baramu wari ugiye kuvuma yarabavumbuye aravuga ati nkubwiza ukuri ubu bwoko buzakomera muri bo harimo intari harimo ibonzi cecetse tavuga kandi ubu bwoko buzanyukanyuka ubwawe ati cyane nkazapfa nkuko abakiranutsi bagira gute ngo dore Imana iri hagati muri ntihagira uwe ni ntari bunzi iracecetse ni Kristo ariko mwahisemo fatirana navuga ni Kristo buriya nawe amateka yawe nko mu myaka 20 ayanjye mu myaka 20 ayanjye mu myaka 20 uwatubonaga icyo gihe ntabona ko umusari batwera ntago bishoboka bisobanura ngo nibiri imbere ntibiduteye ubwoba kuko Imana yatuvuzeho yarangije ibyo tuvuyemo izarangiza n'ibyo tujyamo iradushoboza byo turimo umwaka turawukize noneho twihuse nawe aravuga ati dore mbabwiza ukuri ndi mu bwoko buzakomera harimo intare kandi inkoni ya Yuda dore inkoni harimo inkoni ndimo ndayireba kwagiye ku misozi itandukanye abo tureke twavumye reka twigende tugere yabonyemo intare ariyo ajya kuwambera ajya guhakana ariko nubwo mutabona kandi abandi ntabwo bayibona aravuga ati dore ndamureba ndamuruza ariko ntandi hafi ariko se mushumba umva gakeye yego dore ndamureba ndimo ndamureba ariko ntandi hafi ndamwitegereza niwe yavugaga ni Kristo ushimwe ko waje Yesu araceceka aho hantu yo ndafashe Kristo ashimwe ko yaje ni Kristo yarebaga ndamureba ariko ntandi hafi akamureba abandi babona kuko n'ubundi yarahari ariko yarataravuka mu buryo bugaragara kuko Yesu ni Imana Yesu ni umwuka Yesu ni n'umwana n'umuntu abantu batemera bino bitatu ntabwo ntibazi Kristo neza ngo yaravuze ngo si ugushidikanya ubwiru bw'Imana kugaragara ari Imana ndetse ari n'umuntu akaba n'umwuka ariko biratangaje mushumba kuko ntabwo wacungura abantu utabaye umuntu ntabwo bishoboka ubundi umuntu uguye mu ruzi akurwamo n'uwamusanze mu ruzi kugira ngo yigire umuntu rero twubatse ikiraro yigira umuntu reka rero dukomeze gakeya amaze kubihanura turaza kugera ku witwa ntuze witwa umugaragu w'Imana cyane njya nkunda iyo bavuga ngo ntiyabaye ariko tumwe tuzabiganiraho ntitubona umwanya aravuga ngo umucunguzi wacu ariho amaherezo nzamureba amaso yanjye sayo nayanjye ndamureba sayundi ndamwitegereza ariko nta kiburyo simubona umusore simubona imbere nkamubona ariko arahari haleluya amen ibyo uzazamuka tugende mu ijambo ry'Imana Zaburi iramuhanura Zaburi muvugaho uryo sinabitindaho ndetse turazamuka tujye no kwa noneho tugere ku witwa Yesaya neza sana yaramuhanuye ibice 6 tugeze kuri 7:8 yaramuhanuye ati ngaho rero hari ku ngoma yitwa Uziya aramuga atari ko ngaho nimusabe ikimenyetso Imana kiba Uziya ati ntacyo mbasabye akavuga muzarushya Imana kugeza ryari arambwira ngo reka njye mbihera ikimenyetso ngo dore umwara azasamina abavuze ijambo myaka 700 na ishize twatwere mu cyabiri bari nka 800 500 ngo dore umwara azasamina azabyara umuhungu azitwa abarekeye aho ngo araboni nuko yahanuye muri cyo gihe arimo ngo dore ko murushya Imana arakomeza ageze hejuru ku bice twagiye gusoma byari biryoshye ntabwo rwasome kuko amasaha yacu ntabwo ari butwemerere vuba bitewe n'icyo turi buganireho noneho Ezekiel we avuga ibintu bikomeye mumva neza
kuko ni Yesaya, kuko ubwo harimo impaka nyinshi cyane mu bice 6 n'ibice 7 nk'uko agenda bisobanura n'iki byose, ariko tugere ku bice 9 mu magambo meza mutima tusoma avuga ngo ibihanura umwami uzavuka, umukiza n'umwami. No kuvuga ngo abantu bagenderaga mu mwijima babonye umucyo mwinshi, bari batuye mu gihugu cy'igicucu cy'urupfu baviriwe n'umucyo. Aya magambo bayavuga hagati yo kwa Nafutali no kwa Manase, ni handi aho bita mpuze y'abapagani, aho hasi niko basobanuraga aho ngaho. None aravuga ngo nenda twe kutinda cyane. Avuga ijambo ryiza cyane rikomeye abantu b'Imana bakwiye gutekerezaho. Ngo nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, Yesu, haleluya, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, data wa twese, uhoraho, umwami w'amahoro. Gutegeka kwe ni amahoro, bizagwira ku ntebe ya Dawidi n'ubwami bitagira iherezo, kugira ngo bibukomeze, bibushigikire guca imanza zitabera no gukiranuka, uhereye none ukagiteka ryose. Ibyo ngibyo Uwiteka Nyiringabo ngo azabisohoresha umwete. Urumva nawe aramuhanuye, aracecetse, anamuvuze neza. Noneho ariko buryo uhere mwitangira ni Yesu bavuga gusa. Noneho bigeze kuwitwa Ezekiel nkunda avuga ngo dore shami, amwise shami we, na Yesaya nuko na Yeremiya nuko yavuze. Noneho tudashatse gutinda, hari amagambo barokore mujya mukoresha agaragara muri Ezekiel. Yavuze ngo nzabyubika nongere mbyubike, nabyo ntibizongera kubaho, nanjye nyaso kugeza nyirabyo ufite ubushobozi azaza. Ariko byavugaga Yesu. Abatambye ntibakemuye ikibazo cy'abaturage, abandi ntibakemuye ikibazo cy'abaturage, byari byarabagoye. Imana itumva ndabiretse. Rega naho ngaho harimo ijambo somye rubango, nzohereza ubifite ububasha. Aravuze ngo gutegeka byari bitaraba. Abwati rumva abwira ati wa mwami wakomeretse, umwami wakomeretse ni Sedeki, yanakomeretse mu maso gutyo agwaho ngo amfunogora amaso aguyongiye. Ngo nzabyubika nongere mbyubike, bizahora byubamye kugeza ubwo nyirabyo ufite ubushobozi azaza nzabimuha. Reka mabwiza ukuri, ni Yesu byavuga, ni Yesu byasobanuraga. Ni wowe wari ufite ubutware, ufite n'ubushobozi n'imbaraga, kukiza, kudukuraho ibitambo no kutuvanaho ibintu byose birahindutse. Urumva ko bamuhanura, numva ibintu bihinduka. noneho biza kugira mu myaka magana ye, ubwo noneho kugira mu mwaka Yesu avukaho, ijwi ry'Imana riraceceka. Ariyo mpamvu hari ibitabo burya twebwe mu baporo bamwe tudasoma, byaba Makabe, byaba Tobiyaki, nta mwuka wari ukiri mu gihugu, yaracecetse irabyihorera. Asobanura ngo byanditswe nta mwuka wera. Ibihe ibyo nta yindi ko bisobanura nyine. Bavuga ati Imana nta kintu gihari. Ari naho hanavutse abitwa abafarisayo n'abasadukayo. Ntabwo nshaka kuvuga ibyo bintu, ntabwo mbishaka, reka tubyibonere. Ariko kugira ngo bavutse ari abantu beza, niyo mpamvu iyo umuntu atinze mu bintu atabihagazemo neza, kera aragwa. Ushiduka urwanira ishyaka Imana, ukazasaza urwanira ishyaka ibyawe. Ushiduka urwanira ishyaka Imana, utangira urwanira ishyaka Imana, kubera ko utarinze kuko utamye ko Imana irwanirirwa, ukazashiduka urwanya abantu, urwanira inyungu zawe. Noneho twihuse cyane, ni nabwo byaje kuba ngombwa ko Yesu ntiyavutse ku itariki 25 bavandi. Nako kabazo nigeze nkavuga. Oya. Nukuvuga ngo icyo naringarutse aho ngaho, muri iyo myaka magana n'undi bako Yesu yavutse mbere y'imyaka 5. Abandi bakavuga ine, abandi bakavuga 3. Babivuga bashingiye kuki? Babishingira mu kuva Kana, ngira ngo ikamasobanura kuva i Nazareti ukazagenda ukagera i Betelehemu, kandi bakabihuza n'ayo mezi y'ibarurwa ry'abaturage.
kuko byari byarahanuwe ngo Betelehemu nawe nubwo uri muto ariko ngo mu mitovu ariko nturi muto cyane mu misozi y'intuza ya Isirayeli yose nuvuga ngo ntabwo Yesu agomba kuvukira aho ngaho kuko Imana hari ijambo nanze gusoma ribanza ngo nukabifere by'intwaro bisiza amaraso bambaye n'ingabo ngo bari igitero gikomeye nuvuga ngo isezerano ryo kuvuka kwa Yesu ryabaye ibanga rikaze aho ngo bari baramutegura azavukira ryabaye ibanga rikaze ku buryo ntawari kumenya system Imana yabikozemo ngo niyo system bisobanuye ngo ubwo hari aho bari bateguye azavukira babona siho avukiye ngo bari bizeye ko azavukira ibwami azavukira ahantu hakomeye bari banamwiteguye nibyo bari biteguye makuru bari bayafite ariko batazigiye bizabera abantu barategereje kuko urumva byahano mu myaka 740 biramara kugera muri 500 muri 400 hanyuma bikirwa ubuceceka burundu ariko se mushumba bisobanuye ngo ubwo Yesu yatunguye abantu atatu yabatungura umugambi Imana uratungura atabatungura se baramufite n'ubugome cyambere Imana umva uzasoma ibiri yavuga ngo Imana icyo yishimira ni ukubana n'imfura zo mwisi kandi icyo gihe bakimara gukora icyaha Imana yimuye Edeni yimura igiti cy'ubugingo yimura ibintu byose ibihisha ahantu byagombaga gusohorera muri Kristo urabyumva neza ihisha igiti cy'ubugingo songa ko plani ya mbere y'Imana yari ivangiwe na Satani noneho byari nko Imana ishaka kugira ngo kuvuka kwa Yesu kuzatungurane Imana yisubiza abantu ariyo mpamvu baririmbye ngo mwijuru icyubahiro cy'Imana mwisi amahoro abe kubuyishimira urumva ko impamvu zari zihari nuvuga ngo icyo gihe byari bikigoranye abantu bari babuze Imana igitegura umugambi wayo reba intama zahapfiriye reba ihene zahashiriye reba inka zahashiriye reba ibitambo batamba ariko ntibikureho icyaha ahubwo bigatwikira icyaha bimwe bagahunga bakirukanka abantu bagakubitwa umugenda cyane ko tuza kuganira noneho byari ngombwa ko byari bikomeye dushimiye Imana tuzareba ngo yaraje gutanga ubugingo kwihana icyaha byari ikibazo ukajyana intama ngo bibaze dushingiye ku byaha umwe urarakara ubwo dushingiye ku twaha tujya ducaho muri iyi minsi ya none nda si twese ariko n'abandi bantu bikuntu yarakara yavuga nabiriki ariko ntitwigira abakiranutsi ariko turabanyabyaha dushingiye uko tubaye kandi ngo tuba twakijijwe intama ku munsi batangaza angana iki bajyanaga intama zari zaragowe ngo n'uwatwaraga inuma yapfutse banazirebaga iyo bavuze inuma ni inuma nzi cyangwa ni inuma zindi borora byose ni inuma nizo borora ko ntabwo gufata iyo mu gasozi ntabwo yaba ari yawe ntabwo cyaba ari igitambo ni nka wa muntu bahita nk'ubwo ngo njyanire ituro nibaza iyi numa ari nk'iyo mu gasozi umuntu yazayifatisha gute aba nizo umuntu yororaga ko banazicuruzaga twayibonye muri bwango mu rusengero bazicuruzamo noneho urumva bigiye kuvugwa mbere ho nk'imyaka nk'itanu nibwo marayika yasanze umukobwa witwa umwari witwa Mariya aho ndahazi Mariya we aho nga Mariya narahagaze ndahabona i Nazareti ndahareba kwa Mariya yaratuye bo bari abakene baraga mu mazu y'imyobo kubera imbeho barahakwereka bona hari n'urusengero runini ariko aho Yosefu bari abakire kandi hagati yabo nabo nta metero na 30 hanyuma rero marayika ngo asanga Mariya umwari Mariya yego aramubonekera ubwo tugeze mu isezerano hashize imyaka irenga 400 nta jwi ry'Imana yaracecetse burya hari igihe Imana gucecekana ukagira ngo yarakwibagiwe kumbiri muri systeme nshyashya irashaka guhindura icyerekezo ukajya mu butayu ntikuvugeho ukagenda uti numva ko ivuga ntivuge uvuga zawe ngo mwana wanjye ndagukunda n'ikindi kintu kubwira wajyanye muzigo uramura ngo marayika ngo asanga umwari Mariya iwabo narahabonye rwose arahigereye n'amaso aramubwira turahirwa Mariya mu bagore bose babo mu gisho urahirwa ng'indamutsira mukanga ati nibiki Mariya ati ntutinye Mariya dore uzasamira uzajyana umwana w'umuhungu uzamwite Yesu Emmanuel Imana cyangwa Yesu nta kibazo Imana yariyo nibwe Yosefu Imana imwe n'abantu bayo undi aramubwira ati ariko se ko ntigeze giyewe mbonana n'umugabo ko nifitiye n'ubukwe bwanjye bizagenda bite aramubwira ati ntugire ikibazo imbaraga zisumba byose amen oya imbaraga zisumba byose uburemere buri muri icyo kintu zizakoze zigukingirira cyo gituma uzavuka
azitwa uwera. Kandi ntugire impungenge na Elizabeth wari warabuze umwana nawe aratwite. umva amakuru abamuhaye amakuru tutaravuga. Arangije Mariya atera indirimbo avuga ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka, mwabindimo mwese namwe mushime Uwiteka, kuko Uwiteka yumvise umubabaro w'umuja we. Yesu nashimwe cyane. Ni ukuvuga ngo rwose reka genda ndi kugira ngo mubyumve, ariko n'abandi babona icyo nshaka kuvuga hari. Avuga ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka, mwabindimo mwese namwe mushime iki Uwiteka. Urumva Mariya abatunguye n'icyo kintu kuko yumvaga akeneye neza gushima Imana. Icyambere byari birindiriwe n'abantu b'ibwami, kandi Mariya we yari mu bakene, yari mu bakene, yari akiri mu bakene kandi ntagituye. Bivuga ngo byari bitegerejwe neza yuko bizakomeza batujyanga uko bimeze kose. Hariho oya mu bintu bihawe bikomeye. ubundi abari bategereje ko Yesu ahazavukira byarabarangiranye bari bazi yuko ahazavukira Yesu ariho bategereje, ariho bateguye, ariho baremye ibyo barema. Ariko Yesu ubwe yari yamaze kumenya imigambi batekereza. Iyo yamaze kumenya imigambi rero batekereza abantu, yamukatanye mu kiraro. Imana avuga ati agomba kuzavukira mu kiraro, akavukira mu kiraro ahantu abantu baciriritse bari. Yego, abashumba bazagera neza. Ubundi hariya ninde mutegetsi ari kuhagera ukomeye? Herode ko atari kuhagera. Bahumugisha mwinshi cyane rero. Yesu bahumugisha mwinshi cyane. Ni ukuvuga ngo turebye neza ni mu gice cya mbere cya Luka, aho yavuze ngo mu kwezi kwa gatandatu Marayika Gaburiyeli atumwa n'Umwami Imana ku mudugudu wa Galilaya witwa i Nazareti. Ni mu bundi gace ka Galilaya narahageze aho ngaho. Ku mwari wari warasabwe n'umugabo witwaga Yosefu. Arangije izina rye ry'uwo mwari yitwaga Mariya. Amusanga aho ari aramubwira ati ni amahoro uhirwa, Umwami Imana ari kumwe nawe. Iyo ndamukanye. Ariko ahagarika umutima cyane iryo jambo, atekereza iyo ndamukanye icyo ari cyo. Marayika aramubwira ati witinya Mariya, kuko uhiriwe ku Mana. Amen. Kandi dore uzasama inda, uzabyara umwana w'umuhungu, uzabyara umuhungu, uzamwite Yesu. Avuga ijambo rikomeye ngo azaba mukuru, azitwa umwana w'isumba byose, kandi Umwami Imana izamuha intebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi. Izamuha intebe y'ubwami, azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose, ubwami bwe ntibuzashira. Amen. Mariya abaza Marayika ati ibyo bizaba gute ko ntararyamana n'umugabo? Marayika asubiza ati umwuka wera azakuzaho, n'imbaraga zisumba byose, n'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza. Nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana. Kandi dore ibihamya, kandi dore mwene wanyu Elizabeth nawe afite inda y'umuhungu yo mu zabukuru. Mu zabukuru nawe yabonye witwaga ingumba, none ubu ni ukwezi kwa gatandatu. Urumva ko hagati ya Yesu nande na Elizabeth na Yohana avuze ko Elizabeth harimo amezi agera kuranga inda yakubwira no twitonze. Noneho urumva amusobanurira ngo kandi dore mwene wanyu Elizabeth nawe afite inda mu zabukuru. Amubwira ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rigire gute rihere. Aya bantu yaraheze, batwijeje iduka ntibariduhaza, baratugura ikintu barakaza. Harabaho ndaguha noheri ntibayiguhereza, ariko nta rabini wandosi cyane. Haleluya. Nta jambo arivuga ngo ugire gutera iby'abantu byaraheze. Harabatwijeje ubukwe muri bazatwera mariage, harabatubwira ati umwana nzamugira. Nta jambo Imana aho ndaguha umwanya mbere ko ninjira muri byo. Oya mu bintu bikomeye namaze kumenya ko nta jambo rihera. Ndagira ngo atandukanye ariko mushumba iri jambo nta jambo, iri jambo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rigire gute rihere. Elizabeth yarategereje ijambo igihe kirekire, none nta jambo Imana ivuga ngo ugire gute rihere. Abantu bari baranamukuyeho ukuboko
bamwitaga tate cyane cyane na se Zakariya nawe bari barakuyeho iki byararangiye reka no kubwira utavunitse abakurikiye gusenga rwa ikiganiro cya Elizabeth na ntuze na Zakariya tuzakigarukaho nzababwira ijambo rikomeye ingi bikorera mu gihe mutabitekerezaga ikabikoreraho mutatekereza uko yabigambiriye kuko ari nta jambo ivuga ngo rigire gute urihere iryo abandi bahera Yesu aze kubera ijambo yahanuwe igihe kirekire noneho urumva ikintu gikomeye n'amagambo nakunze cyane ari hano muri Bibiliya twarimo dusoma ahangaha ngo marayika aramubwira ati dore ndi umuja w'umwami Imana imbere uko vuze ngo nuko Mariya musiga haragenda muri iyo minsi marayika Mariya arahaguruka no tugiye kugera ni muri iyo minsi indi ifite amezi 6 kandi burya Imana mwe ngo uzasama burya akiyava isasama n'ubundi yari hafi aho ngaho ako kanya ahise azamuka noneho iyo vuye i Galilaya yuvuye ahangaha i Nazareti i Galilaya ubugiye ruguru muri Libani umusabaye muri Libani ariko ni hafi yaho ni Lebanon yagire kuri Libani gutya irya hazamuze zari kujya hafi aho ngo baraho iryo azamukaga oya nagari ko arahandi nakubwira hatari yeriko bitandukanyeho gakeye ariko naho hafi bihari buriya n'ubundi ariko handi ubu munsi ni muri Libani ariko mubona hakurya muhageze aho na Yesu yabatirijwe aho ngaho nuvuga ngo bahita mu rukiga Yesu ava mu majyaruguru ajya mu majye amabanga ubundi iyo ugiye kureba ukuntu itangira haraho bita ubundi Israel igira intara 3 igira iyo bita Haifa ariyo muri Galilaya bajya basobanura ikagira Yerusalemu ikagira n'intara bita ngo ni Tel Aviv wa mujyi wa hariya ino nko Tel Aviv ni naho abantu batembera bakora ibintu byose bashaka umusinsho n'amategeko bagiye Yerusalemu ingana zo zikazirira hepfo aho ngaho noneho kuva aho ngaho ugenda rwari urugendo rurerure usiko nta modoka bagiraga ntari amaguru arazamuka ajya kureba nde Elizabeth yarajyanywe n'ibintu bitatu kandi bikomeye icyambere kubwira abantu ko atwitiye imbere y'abantu byagiye kubisobanura gute byari byamucanze kandi aratwita savuga gute kandi uwamusabye baranaturanye arasohoka akamubona none se savuga ko byagenze akamubona kandi nawe yaramubonye agashaka kumubenga rwihishwa yaramubonye yaravuze ati rero umuntu konzi ko narambagije atwita ati burya hari ibintu ntaburi bisobanuro katubwira abantu barahanga ibyo yaburi ibisobanuro Yesu amusobanura oya ngibyo uvuze ngo iki ibyo waburi ibisobanuro ibyo umuntu yaburi ibisobanuro Imana nibisobanura iracyahari hari ibintu bishaka kubaho Yesu yaje arabikora ibitambo cya Noheli oya iyo Yesu yaje hari binakora ese wabyumvise nabyumvise Mariya ari kubwira gute Yosefu ati rero ndatwita byari birangiye nijoro ambwira ibingi ntabwo ari kumubwira ko yamuteye indi ubundi ibyo wabisobanura gute ibyo ntabwo byumvikana sobanurira ukuntu uba muri Kigali utagira akazi kandi ukabona sobanurira ukuntu abana biga no guhereza umwe nkohereza mu maseri Nikirireza umwe ariko ndagagenda ikakubwiza ni Kristo reka tugira kurikiye gusenga rwa mu gitaramo cyano timo turavuga ibyiza Yesu yazaniye abantu uko niwe mucyo wabari mu isi ibyo udafitiye ibisobanuro Yesu azabisobanura ne wisite oya ibyo udafitiye ibisobanuro Kristo aje kubikora hari amagambo atatu nabwiye ya mbere nkibutse nabwiye ngo ubundi ibyo babona si iby'Imana ivuze uwo munsi oyi byavuzwe kera no kuvuga ngo byavuzwe kera bishyirwaho kera bikomezwa na kera kabisa Imana nishimwe cyane Imana hamwe no kuvuga ngo ibyo ndamva rero tubwiye bari kugiye gusengarwa ibyo utabasha gusobanura Imana igusobanura ibyo utabasha kumenya Imana ikugirire neza nta bisobanuro ari kubona dore impamvu atari kubibona yari yarasabwe nababwiye ko ngiye ibyo mvugana narabibonye n'amaso wagiye sinari mpari mareka ko aho iwabo bari batuye narahabonye iwabo Yosefu narahabonye n'urugendo ruto n'umwana muto ukambakamba yagenda bitarenze 6 yonyine gusa n'ahantu hatoboro sobaneye ngo akimara gusama yari kubivuga kimwaro yari kubivuga yasohokeraga ku irembo ry'iwabo Yosefu umukobwa yabyifashe mate abyifata mu twese ajya mu rukiga nyine yarahunze Elizabeth nuko kubwira ngo dore atwite yari impamvu ariko bivuga ko Yosefu ngo abonye atwite
ashaka kumubenga rwihishwa, ashaka kumubenga, ashaka kwimukira mu yindi karitsiye, ubundi agakerereza ubukwe, ubundi agakora nuko nawe yari umukiranutsi, aravuga ati sindi busakuriza umugore, ariko reka ndeba aho bigeze, ahindi tabasha guhishwa ngo arimo abakurikiye gusengerwa ibintu udafitiye ubusobanuro. Uzi ko nyuma kubazaga rero nanashatse n'umugore nanakuze rata buriya 41 nashatse umugore akambaza afite ubusobanuro ariko nibyo abantu bakubajije byinshi nkabura ubusobanuro nawe wabireba ukabona biranga ariko ko nkabona nta busobanuro, ariko nge nkamba ufite kuko navuganye n'Imana. Ariko abantu navuganye n'Imana nzi amakuru yabyo, nzi byapfuye, nzi ko byagenze, nta wambenze nawe nabenze, ariko mfite amakuru, ariko nkumva amakuru mfite ninyavuga baranyita umusazi, nta uranabyenda ngaceceka. Nawe rero akurikiye gusengerwa hari ibintu waburiye iki ubusobanuro, aho nk'ubu avuga ko nta mafaranga ugira, reba ukuntu byushye, nta busobanuro ntuvuge hari ibintu bikubaho ukabura ubusobanuro. Abakurikiye gusengerwa muri icyo gitaramo cya Noheli ibyo utabasha gusobanura Imana ni gusobanura. Bisobanuye ngo Mariya yari yabuze ubusobanuro, yabukura ahungira mu rukiko, yari kubwira abantu, yari atarahunga, yari kubwira abantu ati akagenda akabwira wamusabye ati ureba rero nijoro marayika yaje ati Yego mvuga ko cyari ikinyoma, umuteka moto ntago ibyo bishoboka. Nanjye ngo ndi kwibaza nimba icyo kiganiro cyaba cyarabayeho uyu munsi tubita abasheri, ndimo ndibaza nimba koko yaragiye ngo ajye ntacyabaye urishyira mu bwati dore natwe wagisobanura gute ngo marayika yasanze yarambwira ngo mwaringura hirwa dore uzasama indaza, ibyo bintu wabibwira umuntu gute? Hari ibintu tuburi ibisobanuro mu gihe cyo kubibwira Yosefu yahise ajya kwa kandi none Imana nayo iri yaranja mu bumana bwayo, ibikora nk'Imana, iri yaranja mu bumana bwayo, ibikora nk'Imana. Turashimye ngo aryamye ngo atekereza kumubenga rwihishwa Yosefu, kandi nabwo Imana ntiyari gushaka umukobwa utarasabwe kuko cyagaragara nk'ikintu kigaragaye nabi, hari nk'ibanga. Raje ngo nubwo yamusabwe ati mva Yosefu ntutinye kurongora umwari wawe Mariya, umugeni wawe Mariya. Yego yavuze induru abagiye kumusabira bari kumubwira ati ntutinye kuko inda twite si y'abantu bo hanze, ahubwo ni y'Umwuka Wera. Azabyara umwana uzamwite Manueli, Imana iri kumwe n'abantu bayo. Ubu ngo nawe yari ari kumwe nabo, ibimuhaye stop. Imana igusobanurire aho utabasha kwisobanura, Imana ikuvugire aho utabasha kuvuga. Muri iyi Noheli ya 2020 Imana ni ikuvugire, ni igusobanurire. Oya mu bintu biriho bikomeye Imana isobanure, babwira hari ibintu byacanze abantu, hari ibintu byabayobeye, hari ibyo baburiye inzira, hari ubwo baburiye ubwoko bwabyo n'icyerekezo cyabo. babuze uko babwira bababaza, bababwira gute kandi nabo byabacanze utabyara kandi ukamubwira nta kibazo babona, kandi barakubwiye kuri muzima, ariko ukureba abona utabyara. Wa mukobwa yuko utakoze ubukwe haraburi byagenze ngo ajye kwiteza abasore ku muhanda ngo nimuze mu njyane, ibyo haraho mwabibonye. Icyo ntabwo kugize 35 nukubera kubenga yabiburiye ibisobanuro, ariko hejuru y'ibyo byose, ariko ko abandi bacuruza mukajyana we n'abadayimoni n'ibya, dore ko umuntu ufite ibibazo amushyira mu bintu bitatu, amushyira agatebo k'abadayimoni, ibyaha no kudasenga neza, kandi warayimo. Oya hari n'ikindi gikomeye aho ngaho, umuntu ajya burira icyerekezo. Umuntu aherutse kumumugara ambwira ati nahinze ibishyimbo ngiye n'umuvandimwe duturanye, ibyanjye birarumba ibye birera. Ati ibyanjye byararumbye ibye byareze, arayibonera ubusobanuro, mbese yabiburiye ubusobanuro. Nakubwira ngo mwebwe namwe mujye mutanga ubuhamya, mwitange ubuhamya nimushaka. Nta gihe umuntu arakubwira ngo nyamara ukwiye gusenga kandi wayarayemo, uko bwije uko bukeye wava mu masengesho no kubutayo babahagaritse, ariko n'ubundi butayo ntawo butaba n'umuntu no mu nzu muri jaride n'ahandi hose banyaruka kibi n'induru, ariko ugiye bagufatiye birakureba n'ikazi kawe, ariko ujye ubyitondera ubyirinde, ntaho umuntu atasengera. Ugiye gusengera ikibazo kirakuzonza, ariko wagera imbere y'abantu ngo umva ngo bigaragara ko udasenga neza, ngo niwongere kandi uvuye kandi nta bisobanuro uri mu Burundi, ngo nta cyerekezo cyabyo. Noneho mu magambo make tushaka gusoza kino kiganiro, tubwire abakurikiye gusengerwa, babwira ijambo rimwe kuri iyo ngingo ngo Imana igusobanure. Oya abakurikiye gusengerwa, yego Imana igusobanure aho utabasha kwisobanura. Hallelujah. Kubera ko Mariya
mu bigaragara nubwo yari abyaye umukiza nubwo yari atwite n'inkuru yavuye mu ijuru nubwo inkuru yavuye mu ijuru ariko yari afite urubwa nta n'ibisobanuro urubwa Mariya yari afite yari umukobwa wirinze kandi wanasabwe banafatire mbese iwabo bafashe n'inkwano ategereje ubukwe none abantu batangiye kubona indirimi ijya imbere igenda ikura Mariya afite amakuru yabwiwe na marayika kandi marayika amubwira amakuru nta bantu bari bahari nubwo bari baryamye mu nzu ntibabyumvise ariko shimwa ariko nta bisobanuro araza gusobanurira amakuru y'ibyo yumvishije biratuma agira urubwa ibyo habiri ubusobanuro Imana ibisobanura hejuru y'ibyo bintu hejuru y'ibyo waburiye ubusobanuro hari ijambo umushumba yavuze riravuga ngo inzoka n'umuntu azakandagira inzoka ku mutwe imeneke inzoka nayo iturye agatsitsina ariko ikintu gikomeye yavuzemo ngo ni Kristo rero yaratuvukiye ubu turimo turibuka uko yatuvukiye ariko ndashaka kubanza umbwirira abantu ngo hari abantu b'inshuti zawe ujya usengera n'abaguhamagara hari abagabo babuze ibisobanuro hari abagore babuze ibisobanuro hari abantu bize babuze ibisobanuro mushumba nyine bambwirire hejuru y'ibisobanuro babuze bakabura icyerekezo hari Imana ikora hari Imana itegeka hari Imana ivuga hari Imana yakurengera aho abantu batakurengera Imana yakora ibidasanzwe turashaka ibavugira kutinya guhanura icyo kintu kandi uyu munsi ariko Imana suguhanura sugutinya ngo hari abantu babuze ibisobanuro barahari none rero Imana yo iravuga ati ntabwo ndibwirwe mbwira rubanda ruzengurutse ndabwira nyiri kibazo isanga uwitwaze fungo atansiyo ntumubenga harimo akantu uvuze ntabwo yarijwe ibwira abantu oya nicyo nashakaga umuntu dukeneye guha ibisobanuro Imana nibimuhe umuntu ufite idosiye yaryamanye ahantu akayibika Imana imuha ubusobanuro yahagaze ngo ifate mikorofone igihe nijye guca kuri gusenga cyangwa ahandi ahubwo yasanze ikibazo wowe uta concern umuntu nyabyo bigomba avuga tubundi ntabwo ndi bubwire Galilaya yose sinubwire Nazareti yose ndasanga yose ndabwira nyiri kibazo kuko nubundi ubusobanuro bukaze bwari kwa Yosefu ntibwari muri rubanda ndasanga Yosefu no mu bintu bikomeye Mariya yari yashobewe yego Mariya byari yabuze icyerekezo erega yavuze ngo dore ndi umuja wawe ibyo uvuze bingirirwa yabonaga ntashobora kubikatira nawe yari kubicikira he ariko nubwo Mariya byari byamushobeye nubwo Mariya yari yabuze icyerekezo uwo yari atwite yari amaze kuvugana nawe yari afite amakuru mwashaka kujya mu mwuka cyane kandi igihe nshaka ko duhumuriza abantu mwivuga Yesu igihe ataravuga turagira ngo Imana igusobanurire umuntu kubaza ibisobanuro Imana igusobanurire ku muntu wakwimya akazi Imana igusobanurire ku muntu wafunze idosiye yawe Imana igusobanurire ku muntu Imana ikuvugira aho utavuga Imana ibisobanuro tika wayazobene mayaseka mushumba ubuze ijambo turi kuri Noheli ariko mitanibukana umuntu afite yantwaye imodoka iyi modoka nziza vewiti yego tuvana hano arira tujyana mu mujyi arabategeka kugezayo ariko ureke indiri ndamaze imodoka ni yawe ati ni yanjye tugenda arira agaruka arira yabuze ibisobanuro arambwira ati ikintu nkeneye nuko napfa urupfu narwo rwaramwanze yabuze ibisobanuro ndabizi ka nkurikirana ariko namubwiye Imana igumugishira ijambo janye ndabwira ni ikintu cyose waburi gusobanura Imana ishakisha ibisobanuro ndakubwira ngo Yosefu niyo byari ipfundo kuko ntabwo Imana ari kugenda ngo ibwire abaturage bose kandi Imana ntiyo bakubwira inzira yanyuzemo yasanze nyiri kibazo turimo turahanurira tuganira Imana mu kibazo cyawe noneho yo isanga bafite ibyaye babigundiriye abakibazaho abagutekerezaho abakuvugaho ibintu ibasobanura ibabwira uwo ni wakisobanura byafatika nabi abana kuvuga nabi ariko Yosefu umva akajambo hari Imana yo kumusobanura ngo yumva agiye kuko yari umukiranutsi yaba bagiye kumurenga rwihishwa
babwira amagambo abiri yari umukiranutsi ariko agiye kumubenga Bwihishwa. iyo aza kubikora neza ari kumuzana none se yamubenga rwihishwa indi igenda kura ikagera muri amezi menshi hari kuba iki urubwa rwari kujya kuri nde Mwari Mariya rero mando Imana igukiza urubwa ikiye gusobanura ihagarare ku buzima bwawe isobanura umugabo ugiye guprovoka mariage ibwire ko turi mu gitaramo hari gatasobanura umuryango ariko Imana yasobanura hari gutasobanura ababyeyi bawe ariko Imana yasobanura hari gutasobanura umuyobozi wawe ariko Imana yasobanura hari gutasobanura pastor wawe ariko Imana yasobanura hari gutasobanura famille yawe ariko Imana yasobanura ariko Imana yabisobanura numva kino gitaramo kiraryo ni gitaramo n'ubundi niyo mpamvu babireba bazihangana babirebe ni gitaramo turi mu hanuzi oya ni gitaramo oya ndimo ndabyumva kandi ikintu nakunze Mana yanjye weza rero nkundura muhungu wa Rodrigue mubonye ndishima ntabwo ndi gufashwa nuko atarimo nandeba cyane ariko umva ntabwo Imana yatoye mikoro ngo ijye ku musozi yashatse nyiri kibazo ivugana na nyiri kibazo ntugatumva tansiyo uko gukiranuka ariko rwihishwa ushaka gukoza isoni umwari na unyanyemba bwihishwa itonde ntutinye wa Imana imwita n'umugeni umugeni wawe yashaka kugenda bwihishwa si yatoraguye hirya iyo ninda y'umwuka wera Imana ishimwe kandi azabyara umwana w'umuhungu Imana ishimwe ni umwana wa hano azabyara umwana w'umuhungu imuhani izina zawe uzamwite Emmanuel cyangwa Emmanuel bisobanura Imana iri kumwe n'abantu bayo imugizu byari ngombwa imuhaye izina undi ariyo ngo ageze byari ngombwa ko Imana gusobanura suti yanjye hari abantu benshi kasi impamvu umwuka Imana atari kwemera ko tuva ahantu nuko ariho abantu bakeneye turajya kugenda mu mwuka Imana ko wize nta kazi ugira wasobanura gute kuri umukobwa none se abaza kurambagiza bose wakira utoragure baza bwanga ariko ngo igisi yavuye hano none rero usanga hengamye iminwa ngo havuye yigereke usanga ntazi nta borosa umukobwa se kwera ugumirwa ayori ibyo aterura burundaho hari abantu babuze ibisobanuro ariko witeka abasobanura oya rero uburyo umuntu yiga yihambiriye wiziri ku mukanda ukora segonderi ukarangiza kaminuza bakagurisha agasambu ukajya mu Buhinde warangiza ukaza ukicara ariko Yesu yego ukabura akazi Yesu ibyo ngibyo byoroheje gatoya ufite ibiryo ntabyare uwabibuze akabyara benshi niko bimeze watese madame n'ubundi kintu cya mbere ngiye kubabwira ariko bisa nk'abiri muri iri jambo ariko turi kuganira uzi ko tugira abantu batwibutsa ibyo tutibagiwe ngo tugira abantu batwibutsa ibyo tutibagiwe kugira ngo batubaze umutima bakomeretse inkovu umuntu ukubwira atari ko Uwiteka arengera abantu uranyibukije tugira abantu batwibutsa ibyo tutibagiwe nakoze ubukwe kugira ngo bakore mu nkovu nkoze ubukwe urumva Imana ntayiteka yego nzanye umukobwa wise tugane sawa umuntu aza kunyibutsa asanzwe azi na story yanjye yize nasanzwe mu bantu arambwira ati nakuboneye akazi ko mu 7 urabizi ko akazi wakoze mu buzima bwawe na akazi ko mu rugo nakuboneye akazi ko 7 hanyuma rero ubona ko umugore azicwa n'insara jya mu kazi njye nagize ishyaka nirwa ashaka ntiwashatse nashatse rwose nshaka rwose urumva neza urumva agiye gusogota cyo kwana ubumuka Imana arambye ngo ako kazi wagakoraga ari kugira ngo nkwigishe uzabona ibyo uzabwira abantu haleluya aka kazi ntuzakongera kurugakora ejo bundi mu minsi mike ndaguha akazi ngo n'imodoka y'akazi agiye kumundamona muri Rwanda tene mfite akazi nanjye ngende nari mbuze igisobanuro nari mvuze ijambo rivuze ngo tugira abantu niko ruvuze batwibutse none se yaranze kunyibutsa se yarabizi oya mu rugero no mu bintu biriho bikomeye uwo muntu yaramwibukije
ariko aze kunjomberamo cyangwa kunyibutsa cyane kunjomberamo nuko yagira ngo abukubite inkota yo mu mutima ariko iyo nkota mu mutima Imana ishimwe ko yarayigukijije biragaragara ko yayigukijije hari abantu batwibutsa ibyo tutibagiwe kugira ngo batoneke inkovu ahubwo bimbazengo bishatse gusobanura iki icyo cyerekezo uvuze hari abantu batwibutsa ibyo tutibagiwe mu mitima yacu dutekereza ku mubiri wacu tugendana ibyo byose turimo niba mugani wawe nk'uko bivuze ibyo bisobanuye ariko se umuntu akubaza ngo n'ubu nturabona akazi kandi abikubaza saa 4 kandi saa 4 abantu bose bageze mu kazi kagusanze mu rugo mbese arareka bakajya mu kazi kugira ngo wowe usigare akukubaza akubone neza uko akubwira ibyo gushurira ko wize yani ati hiza bize ayawe akaba akwibukije bitagize gute tuzone ngayo wize nta kintu amaze undaka gusanga atari ko kana n'ubu nturabyara nta kana kubonanye ntaranjeta kubonanye yaranayabaje amakuru arayazi ariko arakukomeje Imana iturinda abantu batwibye tibagiwe Imana na nubu kabusura cyakodesha kandi yagusize ntihagusanze kandi ntiwimutse nta matangazo uracyahari yarangiza akavuga ati se wowe ntwari wimuka ariko ubundi bari abana benshi ubyaruza abagenza gute wese barabibagiwe ko ari ubagaburira we hari igikoma yazo n'umuntu usanzwe ubazi para abawe Imana iturinda abantu batwibutsa ibyo tutagize ibyo tutibagiwe Imana ibaturinda ese ngo n'umuntu urarongorwa hari impeta yakubonanye se ariko mushumba kokome Maria guhungira irukiga ntabwo yahunze yagiye gusura tubyite gusura ko birivuga ariko bisobanuye ni kimara mushumba ngewe nekereze nta yasohokeraga ariko nge nekereze story yari afite n'ubujyane muyibona mbona ko kugira ukiga erega niyo nzira numva nawe nta jambo niri ryo gusobanura yari afite haryo icyakabiri ntari kwihutisha ubukwe nk'inahangaha Maria avuga mu muryango ukennye nta nkwano ari gutanga ngo bihutishe ubukwe ari gihe umukobwa yihutisha ubukwe kubera ubushobozi kumbi Yosefu yari umukire noneho we ajya kureba ariko tubyite ko asa nk'uwari uhunza ayo makuru ariko hari n'ibindi byari bimujyanye kuko bari barategereje ko riza bitazabyara barahebye amubwiye ngo mu nda y'izabukuru reka njye no kureba ko ibintu avuga ari ukuri yari afite n'andi makuru ajyanye bavuga ko fanta y'umukene imara imanza ebyiri cyangwa fanta y'umukene imara imanza nyinshi ariko bitanga ubundi ibandi bivuga ngo ni yantuze nyine aho akamushyinyarwanda kiza ibuye rimwe ryica inyoni nyinshi cyangwa ebyiri yaragiye asa nk'ukwepfa ibimuriho icyambere agiye guhinyiza uko atwite icya gatatu kugira ngo yiruhukiremo aho ngibyo bintu ariko ni ukuva mu majyaruguru ujya mu majyepfo hari kure cyane noneho agezeyo agihoberana na Elizabeth wumve akimuhobera umugabo barisimbiza ngo muri iyo minsi Maria arahaguruka iyo avuga muri iyo minsi ntago ari muri uko kwezi ubwo ni nka bukeye bwaho niki arahaguruka yihuta ajya mu gihugu cy'urukiga umudugudu w'Yudaya naho nabwo ntaje ariko hirya ngiyo urimo ukomeza ntago ari ariko bwo ni hirya ndaza kwibuka neza ndahazi ariko naho narahageze ariko nageze n'ahandi hose nageze urashaka twaga ikintu cya Israel nabyo tuzabigira imwambi mwana bariye koko yamufashwe cyane nabyo tuzabivuga ageraho muri urwo rukiga none hagiye koko ntiyangameze mu butayu hanegeranye hafi aho ngaho n'imisozi ntuze yagiye atwikira n'ibintu byinshi twikomereza twibera muri katubigiye rutse biganiro gutaha noneho ngo bakigera kimuramutsa ngo yinjira mu nzu ya Zakariya aramukanya na Elizabeth ngo maze Elizabeth ngo yumvise indamukanyo ya Maria asimbukira inda maze Elizabeth yumvise indamutso ya Maria umwana asimbukira mu nda ye Elizabeth yuzura umwuka wera amen ikimenyetso shahiriwe baturapfuye Imana ati nzagendana nawe ugera muri kondisiyo ukavuga utari ko wasanga ko ibyo bavuga ari ukuri abanza kuko ngiye gupfa wapfuka Imana itumva mvuganye nawe avuga ati maze yumvira indamukanyo ngo yuze umukara avuga ijwi rirenga ati mu bagore urahirwa n'imbuto kurimo yawe irahirwa ntiyarahari marayika avuga ubwa mbere hamije kwande kwa Maria oya
kwa Yosefu ibanje wese uti ntutinye kwa umugeni wawe ageze kwa mubyara we atarisobanura umva Imana igusobanura ataravuga iyo ndimeze gute avuga ati mva akamubwira urahiriwe abarahanuye ati nimbo tikwe nimigeze gute irahiriwe ngo ntirinze umwari Mariya kabiri kwisobanura kuwa musabye mbese yagikemuye kwa Yosefu igisobanura hagiye Imana igusobanura aho uva niyujya ariko niryo banga rikomeye dukeneye iki gitaramo cyane aho hantu dukeneye kongera ukatubwira havugeho naje uravuze ngo Imana idusobanurire idusobanura aho tuva naho tujya no kuvuga ngo hagati yaho ngaho twebwe tubona byaraturangiranye n'abandi niko babona ko byaturangiranye kandi n'abandi babona byaraturangiranye ariko hejuru y'ibyo byose urumva ikiriho ntabwo ari kwa Yosefu Mariya ntiyavuze Imana ari kwa Elizabeth ntiyavuze nabwo ntiyavuze ngo akimuhobera we yuzura umwuka wera arahanura aramubwira ati urahiriwe aramubwira tumva avuga mu ijwi rirenga mu bagore urahirwa n'imbuto yo mu nda birahira abarahanuye aramubwira ngo aravuga ati mbese ibi nabikesha iki ko nyina w'umwami Imana ngenderera ntaravuga ntaracyarakora ahubwo agiye gusubira Imana igusobanurira aho uva igusobanurire n'aho ujya igusobanurire ku muntu uwo wese Imana isobanura mushumba arakantu ngira ngo tuvugeho yego Elizabeth yarazi Mariya ariko agiye mu mwuka ahinduka nyina umwami ati ndabikesha iki ubundi bagomba ko nyina w'umwami Imana angenderera bitewe n'amakuru kandi nawe atarafite ahubwo yamenya ari uko nyir'ubwite hageze Imana irinda ko Mariya bumbura ahubwo Imana imuvugira mbere y'uko avuga hirya y'ikimwaro cya Mariya haje icyubahiro batangiye kumuvuga ngo nabikesha kandi uzamutse ari mubyara we imvugo y'Imana iho Imana kigukura mu guhindurira amazina we hejuru y'ikimwaro hejuru y'ibyagushobeye hejuru y'ibyo waburi icyerekezo hari Imana ikora reka ngubwire ibintu tumwe tuganira birakomeye nubwo ikiganiro ni igitaramo twakize kireke ni igitaramo birumvikana ariko hari ibintu tugomba kuganiriza mw'abantu abantu dusomera tukiruka urumva kwa Yosefu irasobanuye yego kwa Elizabeth baragukina umubyara irasobanura ako kanya ntibajya gukina nk'ababyara ahubwo amwumva nk'umwamikazi nyina w'umwami Imana akwiriye kumusura kandi ari mubyara we nuko Imana igihindura amazina Imana yamutwikiriye ndabona ntiyarakwiriye ibyo bintu shimwa Yesu Imana longa topi himbazwa Kristo ushobora kuba uri mu mubabaro ariko Imana igusobanura ariko amasezerano wicaranye Imana yavuganye nawe kikazatuma bahindura amazina aramubwira ngo ijwi ry'indamukanyo yawe ryinjiye mu matwi yanjye umwana asimbagurizwa mu nda yanjye no kwishima yongera avuga ijambo Marayika yavuze ngo kuko nta jambo avuga ngo rigire gute rihere ni na gatanu arasobanura ngo kandi hahirwa uwizera kuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora hahirwa uwizera uzibantekinitse arambeshye ijambo rivuga ngo hahirwa uwizera ninde uwizera umuntu wese yemera ko Imana yavuganye nawe igendeye kuri Bibiliya cyangwa mu ijwi risanzwe n'umutima w'umuntu mwe mu byumba namwe aradusobanurira Sirasa arimo arababariza tuzagusenga rwatwe kumwe mu gitaramo nyine nta wundi nimba hahirwa mu yandi mahirwe abantu bagira amahirwe mu mutima n'abantu bizera ko ibyo babwiwe n'umwami Imana ushobora kuba bitaravuzwe n'abahanuzi ariko warasomye na Bibiliya ukizera ko Imana izakugirira neza ukizera ko Imana izagutabara ariko dusubiye inyuma nta muntu utizera Imana wakwizera ibindi bigakunda ushatse kubivuga mu buhe buryo uburyo bwo kuba tubaha Imana atizera Imana tusabaga bose ko ndapfa umuntu wese ko ibyo yizera ari byo abona ubwo yizera nyabingi nyirabana nazo turimo turavuga bizera Imana n'abakurikira
abizeye ko Yesu hahirwa bizera baravuga ngo hahirwa bizera yuko ibyavuzwe n'umwami Imana si byavuzwe na Yohani si byavuzwe na Ntoni si byavuzwe na Sobanyu si byavuzwe na nyoko ni ibyavuzwe n'umwami Imana itabasha kubeshya uzasoma mu migani ngo ikinezeza Imana nuko ikinga ibintu abantu bakavuga ntibikunda bisobanura ko twizera ko ibyavuzwe n'umwami Imana bizagira bizasohora agategereza yihanga aho ngaho niho ndahumvise aho bandi umbwira abategereje ba Shangazi bazashirwa batabonye abategereje ba Tonto bazabihorira abategereje ba Garafurere nabo bazaba nyine bazabagenza uko abategereje ba Tantine bazabafite ibibazo abategereje bandi bagenzi babo bizagira abategereje Imana wiringira Imana utegereje Imana uzi Imana ikora uyizera uyikunda abo nibo tuvugana nabo rero abatabikora n'ibyo muri uwo murongo aho ni Imana igiye gukora aba bantu kandi ababyeyi iri jambo barivuga iri jambo ryasohotse mu muntu wategereje nawe yari ategereje ko ntiyafite umwana muzi iki kiganiro tuzakiganiraho bitahunyemerere icyo tuzakurikizaho uzambabarire dusome mu gitabo tuvuge ku nkuru za Zakariya na Elizabeth nzakubwira ngo ibikora mu gihe mutazi n'uburyo mutazi turebe iri jambo kandi hahirwa uwizeye noneho turi abantu benshi turababwira ngo iki abantu benshi bagushijwe n'amasezerano none se babivuyemo ntabwo ari Imana ntabwo abayaranizeye ayo nayo abantu bababwiye ntabwo abayarizeye hariho n'abahanuzi b'abanyabinyoma barahari benshi biravuze ngo baharavuze ntabatumye uzasome Yeremiya 23 ngo bazabona ishyano abahanuzi bavuga ngo navuze kandi ntavuze ibyo ntacyo bitwaye bazabona ishyano bongera babona ishyano hari abantu bahanuriwe n'abantu bazabitegereza ntabyo bazabona ariko ikirimo gikoro uwizeye umwami Imana reka twitonde gake tuvuga uburyo butatu naye bivuze umuntu araseka arabaza ngo ariko ngo imyuka itatu ikora gute no batasobanukiwe hari umuntu uguhanurira ibitekerezo bye nuko kubonye ubundi byari kuba byiza ahubwira ati ngewe singuhanuriye ariko ndakwifuriza gukora bino bintu akamusengera n'icyifuzo akamwatura ntajye kubeshya ngo ibyifuzo bye abyite ngo n'Imana ivuze uwo ngo azabitegereza amera uruhara rupfuke atabibonye asaze amaso yegera napfata yibonye ariko se mushumba ahanuriwe n'uwo muntu ibyo bintu kandi yizeye umwami Imana ubwe ntabwo yavuze ngo ni Imana ivuze kandi itabivuze we yizeye Imana ntiyizeye uwamubeshye oya no aho ntabwo tugenda oya no niba umuntu avuze ngo umva uko Uwiteka avuze yego ubeshye Imana nyine urayibeshye aho ngaho kandi kwibeshyera kwawe ntabwo izasohoza ibinyoma washyira none nyiri kubibwirwa yizeye Imana dore icyo bivuga kuri cyo yego icyo birivugaho nuko umukozi w'Imana ahubwo atabeshye Imana icyo yakatura kuwasengera atabeshye Imana nubanze mu nyumve niba uvuze utumva ngiyewe Sirasi ndumva ashaka kugusengera ngo Imana iguhe imodoka ngewe ngiye kumera nk'ire wasabye ngo mvura hagarara ariko si Imana yabwiye banza gati tonde abantu bataza kuvangira ko ndashaka abahanuzi bampagurukire cyo dusobanurira abantu bafite ibikomere icyo nicyo gikoro abantu bafite ibikomere hanze kuba twarakubonye basaba ngo muzane amaturo muzane ikingoza n'ibitambo n'amakosa ubundi niba uzi ko Imana itakubwiye ngo wibivuga ahubwo kubera ukunda uwo muntu mubwira uti nubwo Imana itambwiye ndi umukozi w'Imana mfite akanwa karema reka ngusabire ibyo bireme ngusengera Imana ikore nuvuga ngo nge ndifuje nkuko nawe wifuza ukakimagisengera Imana ikagikora avuga ngo Imana iravuze itavuze ntabwo muzajyana ntabwo yamubuza rero ntabwo yabuze uwo muhanuzi bamuhanurira reka twikomeze kuri oya wivanga icyo kintu ubanza cyo kuremo oya ntabwo aho nahatambuka yego abakurikiranye gusenga rwabo ukuri kuriho gukomeye icyo uvuga ndimo ndacyumva ukuri kuriho gukomeye nuko abahanura ibinyoma bariho ariko aho kugira ngo umuntu ahanura ibintu abeshyira Imana ahubwo yakwifuriza ibyiza none se uravuga ngo Imana iravuze itavuze uravuga Imana yavuga itavuze bigende bite icyo si cyo gikuru nyine tuvuga abantu ngo Imana yavuze kandi ntiyagize gute itavuze none Imana itavuze iki kintu cyasohora oya
ariko umuhanuzi we yego n'umunyamasengesho n'umushumba n'umuntu ugusengeye ashobora kukuremera ikintu atumva genda umva nifuza uzabaze n'umugaragu w'Imana wita Elisa ntabwo uriya mugore yavuze umwana ahubwo umugabo yamugira icyifuzo asaba Imana iragikora rero abantu benshi barimo baricwa nuko abantu bavuze ngo Imana yavuze itagize gute itavuze yaravuze ngo abo bahanuzi bazakorwa n'isoni z'iteka ryose ko bavuze ntavuze ngo bahanuza iki bahanura ibiki sinari kumwe nabo ngiyenza kuba kumwe nabo sinanabatumye kukiganura abahanuzi hari ukugira ngo dusobanure abantu hari ukurema bitewe n'Imana n'ikimana yakuvuzeho hakaba no kubeshyira Imana sirasi n'ibintu bitandukanye yego Bibiliya ivuga ko umukozi w'Imana ashobora kwizera akagira ikintu yatura ku muntu kikaba ariko ntabwo ivuga ngo beshyira Imana ngiravuze ngo Imana irambwiye ngo iki kiganiro tuzakiga niyo mpamvu rero abantu bategereje bizeye bagushwa n'amasezerano ntabwo bayabwiwe n'Imana ahubwo babwiwe n'abantu babeshyeye Imana kandi ubeshyeye Imana irafuha ini yaraceceka iranaceceka ngo bazabona ishyano bakunda kubeshya bahirwa bizeye umwami none rero mushumba ahirwa bizeye umwami tubwira abantu bakwice gusenga n'umwami Imana bajye mu bujurire bajurire bongere babaze Imana Noheri nziza turagarutse aho urahumvise ariko hakaba noneho n'ibyifuzo tugaruka ariko nashaka utahasiga utavuga ngo umuntu yakwizera wahanuye reka nanjye ibyo ndabizi nta wakwizera wahanuye wagira ngo bariza abandi ngo mbaze rero abakurikiye gusenga rwa ni mu minota irimo igenda dushaka gusoza kino kiganiro ubundi ni igitaramo cyo ngira ngo urabizi umuyobozi wacu ni igitaramo turi bukoreshe nk'isaha n'igice igitangaza ugikeneye gutarama azatarama kuko ibiganiro tuganira bazabyumva ndabizi njya n'uwambwiye ngo karangira gishaka kumva uko byakagenze ariko ni ikiganiro gifite imbaraga cyinjiza abantu mu masezerano aba ngo hahirwa wabwiwe n'umwami hahirwa uwizera ibyo yabwiwe n'umwami si ibyo yabwiwe n'abanyabinyoma si ibyo yabwiwe n'abatekinisiye n'ibyo yabwiwe n'umwami ubundi urakoze cyane arangije amaze kuvuga iryo jambo ngo maze Mariya aravuga ati iri sengesho ndarikunda niba ari nkunda mu buzima tugiye kugera kuri Noheri mwari baravuga ati mutima wanjye himbaza kubera iki yavuze ngo himbaza amakuru yajyanye kwa Yosefu andi yajyanye kwa Elizabeth imurinze kwisobanura Imana ikurinze kwisobanura imurinze kwisobanura kwa Yosefu marayika avuga nta jambo yashyizeho ahubwo yumvise umwuka muhamisha nibwo yahise atera urusengesho aravuga ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka himbaza n'ubugingo bwanjye bwishimiye Imana umukiza wawe umva ijambo rikomeye kuko yabonye ubukene bw'umuja wawe kandi uhereye none aho ibihe byose bazanyituhiriwe umugore bateye ikora icyari kibazo aravuga ngo kuko ishobora byose ankoreye ibikomeye n'izina rye ni iryera ibikomeye yarakoze n'iki abakobwa bari barindiriye kubyara Yesu bari benshi aho ariko yari we ireba umukobwa y'Inazareti ndetse wari asabwe bazi neza ko yanatwaye indakari ikinyendaro Imana ibimuvuzeho icya gatatu yari umugore w'umukire ahubwo nubwo yari wo kwanuza mukuyeho ingorane ariko yari mukuyeho guseba mukuyeho gusuzugurwa ariko ushimwe Yesu nawe umwami Imana shimirwa tabige soda icya gatatu yamukoreye niki yamusobanuye kuba musabye imusobanura naho yaragiye atangoreye ibikomeye Imana gukorera ibikomeye aravuga ngo imbabazi ziri kuba mwubaha ibihe byose bihayinde ngo yerekanije imbaraga ukuboko kwe atatanije abibone mu byo batekereza mu mitima yabo umukene we yarashimye ntawudashimye atatanije abibone mu byo batekereza mu mitima yabo uvuga ngo bavuze ngo aratwiteye dore yatukuye amata bisobanura ngo yari yabyumvise babivuga yarabyumvise n'impamvu yavuze iryo jambo hari abibone bari bicaye hari abibone bakubusaba bwawe hari abibone bari wani hari abibone muri quartier ngo dore uko hari abibone muri famille aravuga ngo ijambo rikomeye ngo yerekanye imbaraga uzukuboko kwe atatanije abibone mu byo batekereza mu mitima yabo hari abatavuga bagatekereza akiri ubuhanuzi hari abatavuga ariko batekereza atatanije abibwe mu mitima yabo
Imana ibaturinde, Imana itugire abibone mu miki mu mitima yabo. Mariya arakomeza aranezerwa avuga ijambo rikomeye. Yego. Aravuga ngo anyaza abakomeye intebe zabo, ashyize hejuru aboroheje. Abari Yerusalemu mu bwami yo kure arabaretse, ahagurukije utazwi. Wararaga ahantu hasa mu bukonje, nabonye abahanzi bajyaga bararamo. None haravuga ngo atabaye Isiraheli umugaragu kuko yibutse imbabazi ze. Imana ishimwe. Akuvuga ijambo rimwe ngo yasezeranye ngo yasezeranyije basokuruza ko azagirira neza Aburahamu n'urubyaro rw'iteka ryose. Ngo nuko Mariya amara amezi 3 kwa Elizabeti abona gutaha. Ubwo muri 6 Elizabeti ubwo abaye 9. Nuvuga ngo yavuyeyo kera Yohana yaragize noneho asubiriyo agiye kandi abana na Yosefu ko amakuru yari yarangiye. Noneho ngo haza kuvaho itegeko ry'uko umuntu ajya kwandikwa iwabo. Barabimukiye. Siko na kera byabagaho kujya kwandikwa iwanyu. Barazamuka bagera bagiye kwandikwa, bajya muri hoteli biranga, bajya handi biranga. Reka nkubwire, umuntu wajya muri Marriott wamusangayo. Ntabwo namushoka. Uwajya hariya muri convention bapfa kumusangayo. Iriya hoteli amahoteli akomeye wajyayo. Erega burya umukire ntahatagera, ariko umukene harahatagera. Icyo nukuri. Ntagahumurirwa reka. Kuko nagamenye inzira. Nagamenye inzira yaho. Ntamenye. Babageze betere. Oya, akantu bigasimbuka. Umukire, umukene harahatagera. Yego. Ariko umukire agera ahantu hose. Rega nagahumurirwa. Ese kukivuga guhumurirwa bidusobanura. Nta n'inzira amenye. Dusobanura guhumurirwa guhumurirwa nuko aho hoteli nziza iri ntabwo yahamenye. None se ubukire buba mu mazuru cyangwa mu mufuka? Akenshi hari n'igihe mu mufuka ariko n'ibitekerezo no guhumura. Urumva usonzera icyo uzabona, icyo utabona ntiwagisonzera. Hafi turebe. Agobo gutondetse. Anyaza abakomeye. Ariko ayiwe naze kukwariza. Ariko Kristo ni mwiza we. Ariko ibaraze. Ndagira ngo turebe kuri ijambo ry'Imana ngo tuganiraho. Yego. Ni ukuvuga ngo anyaze abakomeye. Ariko ageze Yerusalemu, ageze Betelehemu, ntabwo yagiye gucumbika. Nuvuga ngo hariho mu gihe cyo kwandikwa cyitwa Auguste Nyirakazi yaratetse ko umuntu wese ajya kwandika iwabo. Ngo niyandikwa rya mbere ngo byari byategetswe mu gihe cy'Abasiriya. Noneho ngo bagiye kwandikwa byari byiza ko Yosefu ajyana na Mariya bakajya kuwabo i Betelehemu kugira ngo ibyanditswe n'umuhanuzi bisohore. Ngo nawe Betelehemu nubwo uri muto, ariko ntabwo nubwo uri muto muri iyo midugudu cyangwa mu butabwa, noneho asubirayo kugira ngo byanditswe bisohore ko Kristo azavukira i Betelehemu. Umva umugambi w'Imana. Imana ivuze ko azavukira i Betelehemu. Imana ivuze isamwa rya Yesu ribereye twahabonye kare. Nazareth. Twabonye Nazareth. Urumva aho yasamiwe siho yavukiye. Ndashaka ngo ni uburyo Imana igira umugambi wo guhisha icyo ishaka gukora. Yego. Akana ni uburyo Imana igira umugambi no ku buzima bw'umuntu. Bwo ku buzima bw'umuntu. Ushaka kubwira ibintu cyawe ukazasohorera i Burayi. Ibikubwira icyago. Wabanye viza gute? Mbese urabishaka iki? Nkubwiye ko ngiye kwishaka wayenyimisha. Burya hari ibintu Imana iceceka, ikabyima abahanuzi, ikabyima berekwa, ikabyima na nyirabyo kuko hari igihe washuha umuntu ukabivuga igaceceka ikagutungura. Ikintu uvuze ndatangaye ngo hari ibintu Imana iceceka, ikabyima abahanuzi, ikabyima na berekwa, ikabyima na nyirahishurirwa. Mbese akazasohoka ikasohora ku buryo butunguranye bw'ibitanga. No akabyisangamo. Aho bagenda bageze, ariko kumbi barimo barajya muri wa mugambi kugira ngo hatagira uzasugura ibyanditswe. Kuko umukiza agomba kuvukira i Betelehemu, kandi n'abanyabwenge niho bari babizi. Noneho bagiye gushaka abahicumbi bararimwima. Ntiyajya muri hoteli. Kuko muri hoteli burya nkubwiza ukuri hari ahantu mbisubiramo nabivuze kandi ntubabyumva, hari ahantu abakene batabasha kugera, ariko nta mukire. Umukire agera aho ashaka hose. Ni mpamvu n'ikintu gikomeye nari mvuze ngo ntibahumurirwa. Nuko umukene mu mafaranga afite ntabwo aba afite umwanya wo kujya kugura muri hoteli. Agurira hafi aho ngaho. Ntabwo ajya kure, naho hafi akagura akajya mu bye kubera ko nako kanya aba afite, ntabwo kwirirwa atagiye.
ntakeneye inyama zo muri busheri aho ngaho muri karitsiye. ubwo twihuse turashaka kumarira iminota aho ngaho noneho ngajya mu kiraro. nababwiye ko nge i Yerusalemu nahageze ni Betelehemu ndahagera. urumva ari Betelehemu yari mu murwa wa Dawidi nyirizina, ariko avukira hehe? mu kiraro cy'abashumba. yabuze icumbi. ariko se niyo mpamvu yavukiye muri icyo kiraro. yatahavukira se ko marayika abonekeye abashumba bari kujya muri hoteli n'ibikoti? ntabwo bishoboka. Imana izatwegereza ibyo dukeneye. haleluya. abakurikiranye gusengarwa ngo Imana izatwegereza ibyo dukeneye. kuko urumva ubundi umushumba yari kugera gute muri hoteli? yari kugera gute mu mazu y'abakomeye? noneho urumva ya magambo ya nababwiye, ubwo abashumba bo bari baryamye, ikiraro yavukiyemo ntabwo ari aho abashumba bari ahubwo bari abashumba batatu bari baragiye kuri wa musozi nababwiye yitwa Betsawu. ni umusozi nababwiye wabayeho Rusi na Bowazi, Dawidi bamuhamagariraho. noneho n'abashumba nabo niho bari baramubwira ati ni mu Yerusalemu kuko umwana yavukiye, ikimenyetso arya bimuvuye w'inka. akimara kuvuga iryo jambo, nagira ngo nongere nkosore n'abandi bagenzi banjye nanjye babyumve, ntabwo ari Petero wavuze Kristo wenyine, ahubwo abashumba nibo babwiwe Kristo. yarababwiye ngo azitwa Kristo umwana w'Imana. marayika abwira abashumba azitwa marayika. marayika avuga ngo azitwa Kristo umwana w'Imana. amaze kwibabwira ako kanya ngo mu ijuru rya jambo twasomye, abamarayika umutwe baririmbye baravuga ngo icyubahiro kibi cy'Imana mu ijuru, mu isi amahoro. hari hashize imyaka n'utwaka iyo ndirimbo itarabaho. kubera iki? nuko mu ijuru bari bishimiye ko umucunguzi w'abisi agize gute avutse. noneho twe mu isi abamukunda tukagira amahoro. niyo mpamvu yavuze Pawulo, wowe niwe mahoro yacu. niyo mpamvu uzasanga bahuza bavuga ngo ntabwo yavutse 25 kweri koko. oya, icyo nicyo nayonze ntabwo yavutse kuri 25 rwose bavanye. yego, ahubwo iyo bagiye kubara bahuza iyandikwa ry'icyo gihe mu kwezi kwari kuriho, noneho ko hari iminsi mikuru y'abana y'Iburayi n'abandi bantu n'iki, noneho ni uburyo twebwe baza kubihuza bagati byose ko bimeze kose, reka dushyire itariki tuyihuze. hari abandi babyita ngo byahujwe n'izuba n'ukwezi, mugiye mubihorera. ahubwo twe ntitwibuka ivuka rya Yesu, ahubwo twe twibuka umurimo Imana yakoze wo kuducungura. umurimo watangiye mu kuvuka, ukomereza mu gupfa, ukomereza mu kuzuka, ukomereza kujya mu ijuru, ukomereza kutwohereza umwuka wera wo kubana natwe kugera ku munsi wo gucungurwa. asifiwe Bwana. rero impamvu gusobanura ubundi se nkubeza ikintu kimwe, cyagiye duhindura irangamuntu. umuntu utaruzi itariki banditse ryari? ya mbere. si ya mbere z'ukwa mbere nizo yavutseho se? ubwo se izuza umunsi yavutseho, ibi nabyo ni ibisanzwe. cy'ingenzi uwo bamwanditse twibuka igikorwa Imana yakoze cyahereye muri Edeni, aho yavuze ngo hagati yawe n'urubyaro rw'uyu mugore nzashyiramo urwango, bazagukandagira umutwe nawe uzabarya agatsisi. uwagomba gukandagira umutwe yari Kristo, kandi urupfu rwa Kristo rubanza mu ivuka rye. Imana nishimwe. ngiyo ronoheri abona ijambo ngo amahoro. umukristo udafite amahoro burya nta Kristo afite. yavuze ngo niyo mahoro yacu yahuje bari batandukanye. noneho n'cyoro kiwe mu ijuru kubera iki? umucunguzi arabonetse, Imana icunguye umuntu, ibibazo irabikemuye, ihagaritse intama, ihagaritse inkoko, bya bitambi bigiye kubivanaho, aho n'abatambyi bishisanyeho n'ibindi byose. yari ifite gahunda yo kuzanuma zose twari kuzibona, ntitwari kuzibona. agiye kubatizwa Yohana yavuze ngo muri mwe hagaze umuntu ariko simuzi, ashinze iminsi ashobora ngo dore ntama w'Imana, dore ukuraho ibyaha by'abari mu isi. yagomba kuza gukuraho icyaha, kuko mbere ntabwo icyaha cyavagaho, ahubwo barorosaga icyo bita couvrir, nyuma akaza ote guhanagura. ngo Kristo yaraje guhanagura. twibuka Noheri nk'ikimenyetso cy'itangira ryo gucungura ry'umwana w'umuntu, no kudukuraho umuzigo, no kutwereka inzira yaburiye muri Edeni, no kudukuraho umuzigo. uvuze ikintu gikomeye, no kudukuraho umuzigo. icya gatatu, no kudutandukanya na karande za Satani, no kudukuraho icyaha cyakomotse kwa Adamu, kugira ngo ducike muri karande, bityo duhinduka abami n'abatambyi. Imana ishimwe. tubiheshejwe n'amaraso ya Kristo. Haleluya. Imana ibaha hejuru y'ibyo byose. senga hari imbaraga z'Imana, hari ukunesha. Yesu yatuvukiye, twaguwe neza, ni mahoro yacu. habonetse amagambo abiri: mu ijuru icyubahiro. kibi kiki
ikima mwisi amahoro aba hehe muwo yishimira. nibyo Noheli nicyo twize kuvuga ngo ni amahoro twabonye. niyo mpamvu nta gafaranga dufite amahoro, Haleluya. mu isafuriya dufite amahoro, turanezerewe, abagabo twaranyuzwe kubera iki niwe mahoro yacu. tugera reka mbabwize ukuri, se murabyumvise ariko yego niwe mahoro bandi ngo turamye izuba ngo nibigirwa ibyo ni byabo bazana. twe babishyira no ku itariki ya 2 cyo dupfa nuko twibuka kuvuka kwa Yesu. icyo byatumaye hana waya iyo ndirimbo yarashekeje ni 200 gusa abazi kwandika indirimbo. yego umurongo wanditse ngo mwijuru yego icyubahiro ikimana mwisi amahoro abe muwo yishimira. ngo niyo baririmbye bungikanya bamwe bamarayika. nta muhanzi urimo, nta bicurangisho birimo, nta n'undi wenda kuzayiririmba. ngo mwijuru icyubahiro cyarazamutse. ikindi ntabwo ari ubundi Imana iragihorana, ahubwo no mwisi twagiye gutangira kwizamurira icyubahiro. tutareba umutambyi imbere tuyizamurira iki tawayazobeketere wazangaya icyubahiro. kuko wahawe amahoro niwe uhana icyubahiro. n'ubwo urasobanura ngo ari mu ijuru ari no mu isi uwo mwana avutse usiye ko atari n'umwana, kuko Imana nabwiye kare ko Imana yateguye kuvuga ko kera biturutse muri Edeni. yanamwishe kera buryo nuko mutabizi. nubwo mwabonye tumomba ariko yabiteguye kera. ariho nabwiye ngo abantu baturwanya ku byo batubona biri update, ariko biri update ariko byavuzwe n'Imana kera. uwundi wese Imana ivuze n'umuntu ngo yavuze kera. Imana ishimwe abantu badahari. Imana yavuze ntabwo wabirwanya umunsi ngo bikunde. ntambara gufite Imana ishimwe. kandi n'uwo munsi yigeze kubwira umugabo umwe, nayo mpamvu Herode atamushoboye. ntabwo ari kumushobora, twaharetse ko ntiyashobora kumenya. twavuze ngo twivugire gusa Noheli ikisobanura ngo icyubahiro. Yesu niba udafite amahoro ufite Kristo afite amahoro. ngo ufite umwana ufite ubugingo. noneho nshaka kuvuga ikintu nabwiye Karinda kibuka ijambo nabwiye akareka mutse nk'akantu gato mbabwire. umuntu umwegeze kumbaza ati ndumva ashaka kurwanya kagira inkuru. none se ubu ntinkubwire ibyumba narayemo kugira ngo ushobore undwanye. nuko ibyumba narayemo, ishyamba narayemo, amazi narayemo, ugenda ubizenguruka. ntari kuzajya kubirangiza. Ega ntabwo yabimenye. tuzajya kubirangiza nongereho ibindi. ubundi umuntu mutasenganye ntiyamenya systeme yakurwanyiriza, kuko ntazi icyo Imana yavuze, ntazi uko yakivuze. yakimbwira i Nazareti kigakosoreka he i Betelehemu, yakimbwirira i Cyangugu kigasorera i Kigali, yakimbwirira ku Gikongoro kigasorera muri Amerika. ubundi ibi bisobanura iki? umugambi w'Imana ufata gutya. ariyo mpamvu Elizabeti yavuze ngo hahirwa uwemera. sobanura impamvu atavukiye aho yasamye. cyari ikindi kandi muri biriya bidateganya mu buhanuzi. abapinga bari gupinga ati nono kandi naterera bivuze haze ngo nta cyiza cya Nazareti. niko yibeshagaho. na Herode yarategereje Nazareti, n'abandi barategereje i Betelehemu. hari abagutegereje ariko kandi amaze kuvuka yongeye asubira he kugira ngo umugambi ushishwa azashyirwe mu gihe cyiwe. ahishuye bati ntitumuzi uwo nguwo. hanyuma tugiye gusenga hasigaye iminota nk'ibiri. reka dusenge umukozi w'Imana. Imana ibaha umugisha, turabakunda, turabanye. usenga Imana dusoze. mugire Noheli nziza mu Noheli nziza. inshuti zagusengerwa muri ku migabane itandukanye. iki kiganiro cya Noheli kiraryoshye, nta nubwo twakibaho tukirangize, ariko uyu munsi munyemere mushumba n'umunini urahesha abantu umugisha. Mana data twese uro turagushimye turaguhimbaje. twabonye ko uwo munsi Yesu uvuka, nubwo biri twereka ngo kera ngo isiremwa ngo wari umuremyi w'umuhanga kandi uvutse haboneka indirimbo yatumye isigira amahoro. bavuga ngo mwijuru icyo kibi cy'Imana mwisi amahoro bakugushimira. turagushimiye mwami, ubwo ufite n'ufite amahoro. dusengera abera bose batabona amahoro bakwakira. niwe mahoro, niwe gakiza, niwe mbaraga. Yesara guhanura ukomeye, mutware wa mwami w'abami, mutware ukomeye. Yesu byose urabyikorera mwami. bagire neza, baho umugisha abantu bose turagushimye ko watugiriye neza. mu izina rya Yesu, amen. Imana ibaho umugisha. bye Imana ibaho umugisha. inshuti zagusenga.